ihame ry'umunsi nk'uko mubizi turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Ihame ry'umunsi, icyo ukunda ni urufunguzo rw'icyo ushaka. Itangiriro 3:23. Abyuka muri iryo joro ajyana abagore be bombi n'inshoreke zombi n'abana be uko ari 11, yambuka icyambu cya Yaboki, umurongo 24, arabajyana abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. 25, Yakobo asigarayo wenyine, haza umugabo aramukiranya, bageza mu museke. 26, abonye ko atamutsinze akora ku mutso kunyonga ry'itako rye. Umutso kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka bagikirana. 27, uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkura kurutamaye umugisha. Haleluya. 28, aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Murongo wa 29, aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Israheli, kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha. 30, Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramusubiza ati niki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Igitumye Yakobo abona uwo mugisha ni uyu mugisha nuko yafashe ibyo yakundaga byose, inshoreke z'ibintu byose yari yarakuye kwa Labani, arangije byose arabyambutsa, bimubera urufunguzo rwo guhura na marayika. Igihe cyose ikintu cyose ukunda gishobora kukubera urufunguzo rw'icyo ushaka. Adamu Imana yaramushinjirije mukura mu rugo, irukuramo Eva. Adamu yabaga wenyine, ariko icyo yakundaga Imana kimukunda, imuha icyo ashaka kiruta ibyo atanze. Imana iguha umugisha. Shoje nkubwira ngo ibukuriwe biri mu bigize amahanga.